uwo mwanya abagabo 2022 barataha, hasigara abagabo 10,000. Imana ibwira Gideyoni iti abagabo ni benshi, ni benshi, ntabwo nshaka kurwana urugamba. Gideyoni yumva imbaraga zigenda zimushiraho, ariko Imana yari ifite ibanga. Mani shume cyane, mani haba icyubahiro. Imana ibwira Gideyoni ngo abe 10 nabo bamanura ku kagezi ka Harodi, ubajyana aho hantu mbakugeragereze haboneke abagabo nyabagabo batabarana nawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, iduhaye igiterane cyiza nk'iki ngo twumviremo ijambo ry'Imana mu ndirimbo, ariko tumwumvire ijambo ry'Imana mu byanditswe byera. Ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu bacamanza ibice 6, umurongo wa 11 kugera ku wa 16. Turasoma kandi intego y'iri jambo ni Imana iratsinze. Dusome rero mu izina rya Yesu. Nuko marayika w'Uwiteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Ofura kwa Yowasi w'Umwabiyezeri. Umuhungu we Gideyoni yasekuraga ingano mu muvure ngo azihishe Abamidiyani. Marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, ugira ubutwari. Gideyoni aramusubiza ati, mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, ni iki gituma ibyo byose bitubaho n'imirimo yose itangaza ye irihe? Iyo basokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye mu Egiputa, ariko noneho Uwiteka yaradutaye yatugabije Abamidiyani. Nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko imbaraga zawe zingana ukize Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani. Ni sinjye ugutumye? Gideyoni aramusubiza ati, ariko Uwiteka Abisirayeli nabakirisha iki? Iwacu ko turi aboroheje mu muryango wa Manase, nkaba ndi umuhererezi mu nzu ya data yose. Uwiteka aramubwira ati, ni ukuri nzabana nawe kandi uzanesha Abamidiyani nkundesha umuntu umwe. Imana ishimwe. Haleluya. Reka tuganire muri make kuri iri jambo twahaye nanone uriya mutwe uvuga ngo Imana iratsinze. Imana iratsinze tuvuze ku nkuru cyangwa se dusomye amagambo avuga ku nkuru y'uwitwa Gideyoni. Gideyoni iri zina risobanura abateur, umuhuzi, umuntu usekura. Ni mwene Yowasi mu muryango wa Manase. Mu gihe cye Abisirayeli bari bafite ibibazo batewe n'Abamidiyani. Bibiliya itubwira ko icyo gihe Abisirayeli bari batubaha Imana ibahanisha guterwa n'Abamidiyani. Abamidiyani ngo bamara imyaka 7 batsikamiye Abisirayeli. Muri iyo myaka 7
nta mwisirayeli watahaga mu nzu ye muri iyo myaka irindwi nta waragiraga amatungo muri iyo myaka irindwi nta mwana wajyaga ku ishuri muri iyo myaka irindwi nta mucuruzi wajyaga mu kazi k'ubucuruzi muri iyo myaka irindwi nta warengaga umupaka muri iyo myaka irindwi nta washingiraga byari ibibazo nta munezero bari bafite nta birori bagiraga iyo myaka irindwi kuri isirayeli yari imyaka y'icuraburindi Gideyoni atekerezwaho n'imana imana imukoreshe imukoreshe avana abisirayeli munsi ya buriya buretwa munsi ya kiriya kibazo munsi ya ziriya ngorane bari bafite Gideyoni yumva bigowe yumva bidashoboka yumva ahamagariwe umurimo atashobora kuko Gideyoni yiyumvaga buri gihe inyuma y'abandi hari ibintu bitanu nabonye byatumye Gideyoni ajya yumva ari inyuma y'abandi icya mbere Gideyoni yumvaga amateka y'umuryango we akumva n'amateka akomeye mabi yari azi neza ko umuryango we nta mugisha ubamo kubera kiriya gihe ubwo Yosefu yajyaniraga Yakobo abana be babiri uwitwa Manase n'uwitwa Efurayimu Bibiliya tubwira ngo abashyize imbere ya Yakobo Yakobo yanyuranyije amaboko ukuboko kw'iburyo agushyira kuri Efurayimu kandi uwo yari umuhererezi ukuboko kw'ibumoso agushyira kuri Manase kandi ari we wari imfura imigisha yose itemba ijya kwa Efurayimu Manase rero bigaragara ko nta mugisha afite kuba rero Gideyoni yavukaga muri uwo muryango wa Manase yumvaga nta byiza byaturuka muri uwo muryango icyo ni icya mbere cyatumye Gideyoni avuga ko atashobora urugamba icya kabiri naho umuryango wa Gideyoni wari uherereye Gideyoni umuryango we wari uri ahantu hatera igihe umuryango wa Efurayimu byumvikane ko ari ahantu hera uwa Manase wari warashyirwa ahantu hagasi Gideyoni akumva ntabwo bizoroha ko atabara abisirayeli icya gatatu ni umwuga Gideyoni yakoraga Gideyoni yakoraga umurimo wo gusekura ingano akumva ntibyavamo akumva umurimo urasuzuguritse akumva afite ipfunwe akumva ntacyo yakora gifatika yasekuraga ingano uwo murimo yakoraga yumvaga umuteye ipfunwe ku bandi aravuga ati sinakwivamo cya kane Gideyoni yumvaga kimutsikamiye ni ukuvuka mu muryango ukennye na famiye pauvre yumvaga umuryango we ari mugufi usuzuguritse akumva ntiyashobora uriya muhamagaro yarahamagariwe icya gatanu ni uko ari umuhererezi yari umwana wa nyuma mu muryango yari umwana muto le plus petit akumva rero nta jambo yakira nta mbaraga afite ariko nubwo yibona gatyo akumva nta mbaraga akumva ntasobanutse hari uburyo imana yamubonaga imana ishime cyane hari igihe kwisuzugura wisuzugura ukiyumva udashoboye kubera ubuzima ubaye mu muryango wavutsemo aho utuye ariko imana yareba imbere yawe ikabona uwo muntu uzavamo umugabo imana ishime imana ihabwa icyubahiro imana hari uburyo yamubonaga uburyo bwa mbere ni uko imana yabonaga Gideyoni nk'umunyembaraga mu gifaransa no faya umunyembaraga imana yabonaga Gideyoni nk'umunyembaraga kuzakora umurimo imana ishimwe ubundi buryo imana yabonaga Gideyoni ni uko yamubonaga nk'intwari
intwari rohero intwari igihe gitiyoni yumvaga ari umwana muto umuherezi uvuka mu muryango udashobotse imana yabonaga nk'intwari imana yabonaga gitiyoni imbere yazagira umumaro imana ishimwe cyane ikindi imana yabonaga aho gitiyoni yabonaga gitiyoni ari umusirikare ukomeye ingabo imana ishimwe izarwanirira abisirayeli bakava muri ya myaka irindwi bari bamaze batsikamiwe imana ishimwe reka nkubwire ngo imana irarema ibitashobokaga bigashoboka irero kreateur vuga ngo amena imana ishimwe nagerageje gucukumbura ndavuga nti reka njye uburyo imana yatsinze ya rugamba imana ishimwe cyane nsanga ku ikubitiro israeli bari ifite abagabo ibihumbi mirongo itatu na bibiri ngo bafite imbaraga bumvaga barwanya abamidiyani ariko abamidiyani nabo bari benshi bibiri ikatubwira ngo bari ibihumbi ijana na mirongo itatu na bitanu nakoze imibare nsanga abamidiyani bari baruta abisirayeli inshuro enye zose imana ngo yitegereje abisirayeli aba biteguye kurwana ngiravuga ngo ni benshi sinshaka ko barwana batazavuga ko bakijijwe n'imbaraga zabo imana ibwira gideyoni ngo abafite ubwoba babwire batahe uwo mwanya abagabo ibihumbi makumyabiri na bibiri barataha hasigara abagabo ibihumbi cumi imana ibwira gideyoni iti abagabo ni benshi ni benshi ntabwo nshaka ko barwana urugamba gideyoni yumva imbaraga zigenda zimushyiraho ariko imana yari ifite ibanga imana ishimwe cyane imana ihabwa icyubahiro imana ibwira gideyoni ngo abicumi nabo bamanura ku kagezi ka akagezi ka harodi ubajyane aho hantu mbakugeragereze haboneke abagabo nyabagabo batabarana nawe gideyoni ngo arabamanura abageza ku kagezi imana ngo irabubwira ngo utege amatwi kandi witegereze abazanywa baje bagiza ururimi mu mazi abo bazatahe ariko abazanywa bakoresheje amashyi yabo abo ngabo nibo nzagutumana kurwara urugamba imana ishimwe cyane imana ishimwe gideyoni abazishyura abamaso bibiliya tubwira ngo umusirikare umugabo wa mbere w'umunyembaraga ngo yahise yunama mu mazi aje abagize ururimi mu mazi ubwo bwari uburyo bw'imbwa zanywaga n'amazi imana ngo iramugaya arataha abakurikije uburyo bari umunyembaraga uburyo bari bamuzi nk'umunyembaraga ngo bahita binita bakoresha ubwo buryo uwo mugenzi wabakoresheje umubare munini ibihumbi icyenda magana arindwi bose banywe mu bwo buryo barataha gideyoni asigarana abagabo magana atatu imana mu biti ndagukinisha aba imyaka irwa bisemo amaze bakubitwa ndabakinisha aba bagabo magana atatu biyongereho wowe umwe magana atatu n'umwe muzatsinda abasirikare basobanutse mu midiyani ibihumbi ijana na mirongo itatu na bitanu nakoze imibare nsanga abamidiyani barushaga abisirayeli inshuro magana ane mirongo itanu ariko imana bwite sinkangwa n'ubwinshi nzakome haleluya manishime muri raundi y'indirimbo manishime mesheri furari eshanu turi bukore murafatemo ebyiri manishime ubwo iyi ni live rekodingi manishime ya kabiri mukayifata manishime mufatemo live rekodingi manishime n'utundi dushobora kuza gigeri yibaza ku buryo urwo rwego zarurwana ariko aravuga tugane imana ihumye ari imana itoranyije uru rugamba ruzatsindwa
gatatu na kane si si mwadumbu si mwadumbu nabarana ntahoro aba kominitse kuko kare bari bari ntahoro bagiraga kane imani tino irwaro ndazibuha shaka ibindi magana tatu irwaro ndazibuha shaka makongera magana tatu irwaro ndazibuha shaka muri magana tatu meshari frere jibyo ndatubwari imani nivuze jopa tubwari imani nivuze ndagiye nzatsinda Gideoni yumva ntabwo ashizwe aravuga ati ibyo byose abaduteye bafite imbaraga baritoje ariko abo ni kumwe nabo ni abasivire batazi urugamba Imana iti shaka umujyanama wawe pura umanuke mu rugerero mu nkambi ya Midiyani ugende ndaguheramo mesaje ndaguheramo ubutumwa barishimye cyane Gideoni arahagurutse na pura bagiye bageze hafi y'inkambi hafi y'urugerero hafi y'aho abasirikare ibihumbi n'ibihumbi bakambitse Imana iti hagararaho hagararaho Gideoni ngo yumviraga Imana cyane arahagarara aca bugufi ngo ajye kumva yumva umwe mu basirikare baba Midiyani ngo arotoreye mugenzi we inzozi Imana igira irotesha n'abatagombye kurota bakarota kwa umugambi w'Imana vuga ngo amena cyane amen Imana ishimwe ararota ibi bishobora kuba ngo yabishatse ntabutarotesha Mani shime chani. Mani habi chua hino. Arota. Ngaroti wame. Arota mutsima. Mujihe muna mawitakika. Ngoro fita fome yisa hana. Iga sire. Ijene ihirika. Ihirika. Ngo ibi kulisi hema. Jumu sirikare wajua tseneza. Wajua tseneza jisirikare. Ingasire umutsima we ingasi. Umutsima. Uita umirandula. Umirandula hema. Aba Fransa ya vize ngo. Lote si desu. Mbese idari hee jumu vijahasi. Mbego amena. Marishime. Mas a gente vai no chão, ninguém quer ir para o jihad. Gusto a mim e chorita, e o meu dia sai. O acúmulo, o almoço gostoso bonito, gostoso bonito. Ah, oui, o almoço gostoso bonito, o comitê ama. Mugenzi we ati ndabimenye iryo hemica uwo mutsima icyo ushaka kuvuga ni Gideoni ni inkota ye biragaragara neza ko Imana yagutanze mu maboko ye uwo ni umumidiyani usobanura inzozi Moshe Imana yashatse Ubajana wa hano
mbakugira gereze haboneke abagabo nyabagabo batabarana nawe. Imanishimwe kandi yahabwa icyubahiro ituhaye igiterane cyiza nk'iki.